shiri ubundi se wari iki ese byutse ka byutse ese simve ku kazi urabanza akuse niyo sigari umukuru umudugudu w'inaha ubanza kugenda uzenguruka inga izenguruka ingo ubugeze kuri urungu uratashye tega amatwi nkubwire ibyo kugenda ibyo kwigira impfizi y'akarere ugenda kuri buri rugo rwose ndabirambiwe muri uru rugo rwanjye ndabirambiwe uri kunyumva amva mugore we ibyo bintu wabikuye jyewe ko jyewe mvuye ku kazi nonaha nta n'ahantu nanyuze none ugiye kumbwira ngo ahantu mbyutse mbyutse hari ahandi ndyama kare hano uratashye avuye mu kazi mugabo mwiza none shaka kwinjira mu rugo rwawe nyine none se ntabwo ndarara hanze se uyu munsi ibyo ngibyo ubyibagirwe ndavuze gukora iki ariko ntabwo ari amatiku ubyibagirwe ejo bundi waraye kwa jane uyu munsi ubwo ni kwa imakire ejo bundi ni kwa goreti ntega amatwi nkubwire nimba warananiye kwiyubaha njye ubwanjye ndiyubaha urumva oya none se ibyo bintu ntabwo ari inshuti yanjye uzi ikintu cyishe umugabo we urakizi ngenda kize AAZD urumva bari banduye none uzagenda ubyukeyo ugaruka uryama aha ngaha no ntagaruka koko meze ntagaruka nteshye uri kunyumva uratashye ariko noneho nimba uri umugabo muri uru rugo nimba uri umugore nimba utyo ushaka kumenya icyo ndicyo icyo ntazi ahubwo wakimenya gute reka cyo ko ninjira ntabwo hinjira reka mubwire ugiye no kumpangurira abana reka mubwire ndagushyiramo iki inshi ariko mva kukwiye nimba kwirwa ujya mu bagore byo bitumye ushiri ku bwoba urugo rute ninde abikubwiye ubundi ibyo bintu nisanga hari urabigenza ute nta kintu biri bufate kwa ko ugenda umwere cyo nzi cyo semuhanuka ntabwo umuzi uriya mugabo hano hepfo semuhanuka ndamuzi uko nakunywera iwanjye umva yaje amakuru yose ukuntu musigaye mu rwanda kwa jane mwahahuriye yewe wowe ngena semuhanuka ye baba we yambwiye ibintu mwakoraga mana we mbuki ngaho mwasohoye ngaho aryamye ku mabere amaguru ku yandi twumvikane ntabwo ntakutukamo ntabwo ndavuze ngo reka ninjire mu nzu ntabwo yinjiramo niko mvuze ntayo winjiramo cyangwa winjiyemo nsohoke shaka gucyura jane ndavuze ngo nk'umuntu w'umugabo iwe ninjire iwanjye ariko nanjye ni iwanjye ntabwo ari wowe mushyiremo iki mufate umucurike nkoreshe tekinike kugira ngo ubashe kumva ko kugira ngo mbyumve noneho ntega amatwi kugira ngo mbyumve ujya gufata valise yawe cyangwa mfate iya nyitoke kuko ndambiwe agasuzugura k'abagore wazanye siyo wazanye niyo nazanye ikintu ifata usohoke ugende nta kibazo urumva wowe wazanye iki mfa kutanjyanira abana wowe wazanye iki wazanye iki iyi nzu twara yubakanye mfa kuva ku itafari rya mbere mfa noneho ngo ubu biranahindutse aza ngaje kunyaka amafaranga kumbi ari we waje kureba bakabaye bakwita agateranya imiryango ibindi byose bakabyihore nimba uremye ute ako wakigabo ubundi uteye ute ubu bintu wankoreye mu rugo ufite umugore wanjye ko yahukanye birakumarira iki ariko umwana yanjye umwe njye se muhanuka rwose njye rwose muhanuka rwose njye rwose
I'm going to go to the house. Baziko waciye ibintu muri karitsi. Jewe Jean. Jewe se muhanuka. Ngo mbira nokuri. Ngo? Je se muhanuka. Ibyo ngubwira nokuri barabizi bose yuko bayicuro ry'imigani. Jewe. Abanwera bose kwa gakwanya. Naciye ibintu. Abanwera bose kwa gakwanya. None se ko ntarindaya ngo ndajya kuhategera ko ngo yaragukijije ngo warakize ngo yakugurije ngamafaranga ibihumbi 500 ngo washinzemo gituka mu mukingo muri karitsi ya Mateusi. Semuhano ibyo urimo uvuga n'ukuri ndabyumva nka babara icyo urimo uvuga n'ukuri ukora abantu banugaye n'abantu beza n'ukuri na muntu utabizi ugiye kumwera yo wese semuhano ugiye kumwera ugiye kumwera yo bice bakuvuga ngo baramvuga iki umaze gacupa tizana gaburushete zane kamushikaje eh ubwo nawe ni kuje gushaka ubwo nawe ni kuje gushaka agacupa vuga ibikuzanye banza umbwire ibikuzanye mwisibo hano bose barabizi yuko ako kwaza ngo ninde wabivuze ahubwo se ninde wabivuze icyo nicyo nashakaga rero Koko se mushite yaho. Wa mugore mushite yaho. Koko. Ukajya ngo nimba ari ibiki ngo warakize ngo usige ngo ufite reba ukuntu usigaye ukena niwe benyuze. Oya ntukankoreho mbwira ibyo mbwira ureke ayo magambo yawe. Reba disi nzira disi. Ubwo nawe nicyo kikuzanye kugenda uvuga. Njyewe ibyo nkubwira mbihagazeho. Kama jeshi je wamboye je ibyo vuga n'uko uri ya mugore se reka nkubwira uri ya mugore yampaye 2020 20 subu ayo mafaranga ne ya 20 se wa mwiza gutyo mwa yampaye 2020 mbihagazeho n'amaguru abiri yewe uri ya mugore ko none ubwo ngore ngenda kavuga ngo umugabo wawe ngo yishwe na gusinda rya wari kimishije no ego komanda uri kwezi uri muzima se cyane rwose na burwayo ufite nta kibazo n'iki mfite umugabo wawe ngo yishwe na sida. Ngo ubu nta muntu utabizi kandi njye ndibuka yuko yari yasinze yanyweye. Ubwo abagiye yoga mu kivu abara. Ibyo ni ndujya kubivuga. Habivuze sira mukubwiye se? Ubwo ni kariya kagore. Ubwo ngo bivugirwa. Ni kariya kagore kangurije amafaranga 2020 kagenda kanasebye gute? Nukuri rwose. Nukuri pe. Ngo umugabo wawe ngo nuko ubwo ngaragiye ngo kugisenye ngo mwatembereye ngo kandi ngo yishwe na sida ngo uraza ngo urabivuze ngibyo mbakubwira nuko ibintu biba byavuzwe muri karitsiye bose babizi abantu bose muri kimomo babaye kimomo muri karitsiye muri isibo ngo maze ngo kubivuga kandi yari yagiye mu kivu yirahamo arapfa noneho none se koko no mu bagiye kumushingura ntago babivugiye kumva ntago wabyumvaga nyine njye nari mbizi nyine ko ariko nyine babivuze nari nzi ko batubeshyaga hari Kurukwe bari. Nzi ko ariko bari barabivuze. Ariko nago ni ukuri ihangane. Ihangane. Ni umwana mwiza ihangane. Mumura, wowe ugomba kugira nubu ukareba ukuntu mu ihangane. Kuko yigize umuntu utazi ibintu yigize. Ihangane mama ariko naho ubundi rwose niko bimeze wowe genda ukomeze kuvuga semuhanuka njyewe semuhanuka ndabihamya ibyo mvuze niko byagenze rero mubwire ugiye inama y'abagabo yego
wowe genda kuri ya mugabo wahundi kibumbano sumuzi ndamuzi ndamubona rwose ubundi uri yahita kiza ko kanya itakuraho umuntu pondoka eh ukuri ubundi hakurya ngo wowe kimwe muri karitsiye umuntu uramurwaje rwaze semana ubundi akanuka indaga ngo biriya bintu nabyigeze kandi koko ni inshuti yanjye urabizi kuva kera no mubwana na hehe ni inshuti yanjye tukavugize ukuri wewe gihe byo mubwira ni ukuri wowe genda ubimubwire uri kubyumva noneho ujye kuri amapfumu amafaranga make cyane make ahita akora umutako kanya ariko ubundi yagutumye ibyo mubwira ni ukuri wowe genda uhita umubwira aguhereze muhereze amafaranga makeya noneho ko kuhita umwe oya semuhantu ugenda kuko muri karitsiye hose wabaye ikibamo ko hariya amafaranga magana atanu nkubwire ngaho ba wigendeye dore umuryango nguriye igendere rwose n'ubundi ahindi kugenda n'ubundi kuko nacaga ahangaha nigendera ariko reka nkubwize ukuri kandi ibintu nkubwiye nkugiriye n'inama urakoze kungira inama urakoze kungira inama urakoze kandi byari birambabaje buriya mba mbikubwiye nk'umuntu ubabaye cyane kuri ndababaye ku mutima wanjye ndababaye ngaho genda buriya muri karitsiye ahantu hose ibyo kwa kibumbano genda ndabyiga ariko ibyo kwa ko kubyigeho wa muvandimwe genda ariko si ubu njye ruguru iriya koko mu mpinga njye kureba uriya mupfumu cyangwa mbanze njye kureba koko